Namuhire ngiye kubaganiriza ku mateka n'ubuzima bw'umwami w'u Rwanda, akaba yari Nyagasani, abanyarwanda bitaga umwami Nyagasani. Niyo bamuramyaga, iyo bamusuhuzaga bavuga ati gahoro Imana Nyagasani, umva ko yari Nyagasani w'abanyarwanda. Akaba ari we wayoboraga igihugu, akaba ari we nyiri u Rwanda. Ni ukuvuga ngo mu Banyarwanda igihugu cyose umwami ni we wakiyoboraga. Gihangangoma ijana ni we mwami wa mbere w'u Rwanda. Ni nawe tuvuga yuko ari we wahanze u Rwanda. U Rwanda tuzi uyu munsi rwahanzwe na Gihangangoma ijana. Umwami yamaraga gutanga, habagaho yuko himikwa umwe mu bikomangoma by'umwami. Ibikomangoma rero ni abana b'umwami. Habaga rero abiru, ibwami nibo batoranyaga umwami ugomba gusimbura se wabaga umaze gutanga u Rwanda tuzi uyu munsi. Nyuma ya Gihangangoma ijana hakurikiyeho abami batandukanye bakomereza ku Rwanda yari afite, ndetse baranarwagura, u Rwanda ruraguka ruba rugari, ari rwo Rwanda dufite uyu munsi. Ariko nanone navuga ko rwa Rwanda abami baguye cyane abami b'intambara rwaje kugabanywa n'abazungu. Uyu munsi tukaba dufite igihugu gitoya, abazungu baratunyaze batunyaga igice kinini cy'igihugu. Uyu munsi rero dufite rutoya. Muri abo bami bose babayeho, bose baharaniraga guteza imbere u Rwanda ndetse n'abanyarwanda. Bateje imbere igihugu mu mibanire myiza y'abanyarwanda, ndetse bakanabafasha no kubaho neza. Umwami yakamiraga rubanda, rubanda mvuga n'abanyarwanda, abantu muri rusange b'abanyarwanda. Iyo wazaga ibwami ntacyo waburaga. Iyo wabaga ushonje baguhaga amata bakakugaburira, ndetse umwami akanakugabira. Abami rero b'u Rwanda bagabye abantu benshi. Umwami bavuga ko aticaga rubanda. Umwami iyo wamusangaga wabagukize, iyo wabaga wakosheje kumva muhi, iyo wabaga wakosheje ukaza ibwami warakiraga, warababarirwaga. None se kuki abami batakibaho ko kandi batubwiye ko hari abantu beza? Kariza, urakoze ku kibazo cyiza ubajije. Uyu munsi ntabwo abami bakiriho, cyane ko n'ingoma ya cyami yarangiye. Yararangiye ariko mu mpera z'igihumbi kimwe 1966. Uyu munsi nta mwami dufite, kuko umwami u Rwanda rwari rufite yaratanze. Umwami ntapfa agira ate? Aratanga. Ntabwo bavuga ngo umwami arapfa ahubwo aratanga. Ubwo ni ukuvuga ko uyu munsi u Rwanda ntabwo ruri mu ngoma ya cyami, turi muri Repubulika. Repubulika iyoborwa n'abaperezida. Ikindi ni uko nta n'umwami ukiriho, yaratanze. Uyu munsi Nyagasani muramuzi? Nyagasani ni Imana. Umwami rero yari nk'Imana mu Rwanda, ariko akabaho n'Imana yo mu ijuru abanyarwanda bemeraga. Urumva yuko iyo wageraga ibwami, wageraga imbere y'umwami ntacyo waburaga. Nk'iyo uyu munsi iyo tugeze imbere y'Imana muhire rero abami, umwami nakubwira ko yabagabaga. Ushobora kuza ibwami uri umukene utagira inka, umwami akaguha nk'ishyo. Ishyo ni inka nyinshi zigera ku 100. Urumva umwami atari umuntu mwiza?
waba utagira isambu akaguha nk'umusozi wose. Umva, yaguhaga inka yagombaga no kuguha urwuri, urwuri aho inka zirisha, ukagenda ugashyira inka mu rwuri ndetse ugahinga ugatunga nawe ugatunganirwa. Umwami rero iyo yakugabiraga baramwituraga, nawe ukaza kwitura umwami. Uyu munsi iyo umuntu yakugiriye neza uramushimira, umva umwami yaguhaye inka waza kumwitura. Umwami rero ntabwo yabaga ibwami gusa, yasangaga n'abaturage ahantu batuye mu misozi. Kuki nta mwana wasimbuye umwami watanze? Urakoze cyane Muhire, umbajije ikibazo cyiza cyane. Impamvu uyu munsi nta mwana w'umwami wasimbuye se ku ngoma, ni uko umwami w'u Rwanda wa nyuma twari dufite ari we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Ntabwo yigeze ashaka, ntiyakoze ubukwe. Iyo umuntu rero atakoze ubukwe ngo ashake umugore, nta n'ubwo abyara. Nta muntu babyarana kuko atashatse umugore. Iyo umuntu adashatse umugore ntabwo ashobora kubyara umwana. Nakubwiye yuko kare mu bana b'umwami ariho hatoranywagamo uzamusimbura, kuvuga ko nta bana yari afite ngo atoremo umwana uzasimbura umwana. Urabyumva neza? Niyo mpamvu rero uyu munsi nta mwami uhari, kuko umwami wa nyuma w'u Rwanda atashatse. Impamvu atashatse rero ni iyi, kandi yari ashaje, ni uko nta mwami w'u Rwanda ushakira mu mahanga. Cyaraziraga gushakira ishyanga, bavuga ko ari ishyanga kuko atari mu Rwanda. Yagombaga gukora ubukwe mu Rwanda, abanyarwanda bagataha ubukwe bwe, ibirori bye bikaba byiza. Ariko rero kuko atari mu Rwanda yari yarahunze, ntago yashatse. Wumva ko nawe yakomeye ku muco w'u Rwanda, ntiyakora kirazira. Nta kirazira yabayeho kuko ntiyashatse umugore. Wumva se umwami w'u Rwanda atari afite n'umuco? Kuba yarashaje agapfa atarongoye ni wa muco w'u Rwanda, yanze gukora ikosa. Iyo mpamvu nta mwami uyu munsi dufite, kuko umwami wa nyuma atashatse. Ntabwo yabyaye, nta mwana yabyaye. Yaza kubyara rero akabyara abahungu, muri ba bahungu be niho hari kuzava umwami. Ariko nanone ntakubwiye yuko nta ngoma ya cyami ikiriho. Uyu munsi dufite nde? Uyu munsi dufite perezida. Kera kibaho ubwami habagaho umwami, uyu munsi hariho repubulika. Dufite nde? Perezida. Perezida uramuzi? Yitwa nde? Paul Kagame. Urakoze cyane. Aha niho umwami yabaga. Yego, iyi niyo kambere umwami yabagamo, niyo ngoro y'umwami. Urabona ko ari inzu nini cyane, ni inzu ibereye umwami. Iyi nzu rero ubona itandukanye n'inzu zose z'abanyarwanda. Urabona ni nini, yubatse neza. Ikindi urabona ko ifite n'agasongero hejuru ku nzu, hejuru ifite agasongero, ikagira n'utundi tubiri twitwa amashyoro. Utwo tubiri twitwa amashyoro turi ubona hariya, nitwo dutandukanya inzu y'umwami n'inzu z'abandi banyarwanda. Iyo yabaga ari nini, ifite amashyoro, ifite n'agasongero, nta wundi muntu mu Rwanda washoboraga kubaka inzu ngo ashyireho amashyoro. Niyo mpamvu iyi nzu ubona ni inzu yabaga yubakiwe umwami, imubereye kandi ari nini kurusha iz'abandi bantu. Ariko mu gikari cyayo harimo andi mazu y'abaja, abagaragu b'umwami, kuko ibwami habaga hari imirimo myinshi yakorerwa. Imirimo yose rero ntabwo yakorerwaga muri kambere, oya, hari andi mazu matoya y'abo bagaragu nakubwiraga n'abaja, ndetse hakaba n'andi mazu
abashyitsi baje ibwami bakomeye bashobora gucumbikamo. Ese umwami yaryaga iki? Yabaga he? Yararaga he? Urakoze cyane. Umwami yabaga muri kambere. Muri kambere rero habagamo n'icyumba cye, icyo cyumba kirimo n'igisasiro cye. Kuri icyo gisasiro niho yararaga kararana n'umwamikazi we. Hanyuma rero umwami n'abandi banyarwanda bo mu Rwanda rwo hambere bari bafite ibiryo bitandukanye bya kinyarwanda bitari nk'ibyo uyu munsi. Habagaho umutsima w'amasaka, umutsima w'amasaka uca ikibo, umutsima w'uburo, hakabaho n'ibishyimbo, ariko ntabwo habagaho umuceri. Umwami rero yaryaga umutsima, yamara kurya umutsima ariko umwami ntarya, ararora. Umwami ntibavuga ko umwami arya, ararora. Hanyuma akaza no kunywa amata. Yaryaga umutsima, ibishyimbo, imboga za kinyarwanda, isogi n'izindi mboga zitandukanye. Ariko noneho bakarungisha amavuta y'inka, yaryaga ibirunge. Agahebuza rero wariye ibirunge, akarya n'uwo mutsima, akarenzaho n'amata. Niyo mpamvu n'abanyarwanda ba kera baramaga, bumva ntayo mavuta y'uyu munsi turya. Babonaga baryaga amavuta meza y'inka, bariye n'ibyo biryo bya kinyarwanda bituma bakomera, bakaramba, bakagira n'ingufu nyinshi cyane. Niyo mpamvu wabonye cyangwa se wabonye ku mafoto ugasanga umwami umugabo w'igikwerere, umusore cyane ubona ufite ingufu. Niyo mirire ya kera yatumaga baba basore baba barebare kubera kunywa amata.